Niko kumenya ko purize igicucu mu ruburusu ngo Abanyarwanda twese turi iki? Abanyarwanda bose muri imbwa. Ariko gicucu wa kigoryi wa kimaramabyi we, ngo Abanyarwanda twese ngo turi iki? Ongera ubisubiremo uhite ngukuramo urwagashya. Abanyarwanda mwese muri mihimbiri, Abanyarwanda mwese muri ababono. Ibono niwe kumanyoko. Nimba wumva bo bavugira, nawe uri imbwa mu bandi. Ka kajwi, uyu muntu mugushyize mu maboko kandi nakwizeye ko ugiye kumumera ikigo. Eee, uhaza uturagara two muri Tanganyika, none uje kutubogaho, uje kuduhagira, uje kuduturiraho imibi. Harya cyari kiri kubwejagura kiboga kivuga ngo iki? Abanyarwanda bose muri imbwa, muri mihiri. Umurimbiri ni wowe, umuhurimbiri ni bene wanyu. Bagakura umutima kuri karabasasu, urakaza akabona mu idirishya. Ariko ka kajwi urandenze wenga nakagira iki? Uragahuta akabona mu ziko ugahambirwa, uragakunga n'umuriro ugakwambirwe. Komeza umumere n'ibindi byo uri kumuha n'ibiki. Wangegeraho ukiyahuza amase we, ugira ngo twe nta munwa tugira wo gutukana hasi. Mama ya. Harya ngo Umunyarwanda yaciye umugani ngo iki? Umunyarwanda yaravuze ngo ukunereye ntumunereye, agira ngo nta ugira. Akajya mu muyaga urakahehesha amahanda nta soni. None ngo ni iki? None ngo uri umuhanzi, uragahangiza abacuraguza, urakarara mu muvure bacuriramo imyanda, wowe ugahamba nta soni. Ngo iki? Inyegera buriya bayitumbagije ije gutuka Abanyarwanda, niko sha. Ka kajwi, ariko wari umaze iminsi warihaye akabanga, ariko nizere ko uyu munsi yeguye diporome yawe. Nari ngiye gusoza umwaka ntatukanye, ariko urakira ugenda ukuruza akabona mu butayu. Bwakwira akarara he? Bwakwira ukarara mu masega y'amafuku, wabyuka ukakirwa n'imihari igahambirwa. Ariko Kiramani, ngewe ufite akabazo: imbere waherewe ukinana na Nyambo, ubu nta munsi n'umwe uramurongo? Yashatse kuma asanga afite umugore. Nese ubundi nashatse kubwo umugore yambuza kuko. Ah, yegora. Sha akaba yahaguruka. Niko, ejo bundi usohoka mu rusengero ukajya hanze wari ugiye gukora iki? Ndagenda nkubitaho imyotsi nk'ingahe, ndangije ngaruka mu rusengero na furi zose, ndi kugenda ibitsi bidakora hasi ya me. Yumvira ko bisi ndagaswe bucece. Bucece mu gace. Umaze gucoma waje ute? Ndaza ntimushumba waririza, ati waririza umushumba. Ahe, bundi se uri kuvuga ibi? Yamen uri babisi se nta kintu yoka. Nta kanyanga mu mutara ndakakuroga. Mavete, ni ukubera icyo ukunda amafaranga cyane kurusha inshuti? Amafaranga ashobora kuguhuza n'inshuti, ariko inshuti y'ubu ntishobora kuguhuza n'amafaranga. Uvuze ngo iki? Ndasubiramo: amafaranga ashobora kuguhuza n'inshuti, ariko inshuti y'ubu ntishobora kuguhuza n'amafaranga. Ariko inshuti nziza iruta amafaranga. Ngo inshuti nziza iruta amafaranga. Amafaranga ashobora kugutanya n'inshuti ndetse akaguhuza n'inshuti, niyo mpamvu amafaranga arayoboye mforoyinga mwana. Aha nzovu, washobora gutereta uwo mukobwa? Ngaho nimba wiyamirira ku mitoma, mutera imitoma twumve. Elisa chérie, je t'aime, tu t'aimes, elle t'aime, nous sommes t'aime, vous êtes t'aime. Nutemeze aravuze ngo nuzeteme. Uziko bikaze. Ase Marina, nibyo koko amabere yawe barayabazi? By the way, ntabwo amabere yanjye bayabazi. Babazi ikibuno gusa? Oya, n'ikimo mu izina rya Yesu. Ase koko nuko wamye umeze? Nuko namye nteye, nuko nahoze nteye, ahubwo wenda sinzi niba umuntu atemerewe kubyibuha cyangwa ngo ananuke. None se ko bari kuvuga ko wagiye muri Nigeria kwibagisha amabere n'ikibuno, wowe urabivuga hiye? Nari ndwaye malariya, ko ntekereza ko icyo gihe iyo nkuru isohoka nari nayihaye Emi, kuko igihe ndambwira ndarwaye, twe dufite shooting ya Twivuyange. Noneho murambwira Mico The Best nzamanuka ejo urumva nk'abantu nagomba kugaragara muri video. Hanyuma rero namwe mugiye kutubwira ikintu cyari cyaratumye Anita na Brian mugirana ikibazo. Erega nta kibazo gihari. Oyashaka kuvuga ibyo abafana bazi. Oya, ibyo rero kuki uvuga ibyo abafana bazi, twebwe ari byo tuzi. Ese ko mbona munteranira? Oya, twebwe nta kibazo dufite. Ahubwo nanjye birantunguye yigo. Ase Matsiko, nibyo koko wanduye sida? Nanduye sida njye, ntabwo ari ikintu nyihishe. Nabuze ati wumva afite umutima wo kunkunda azankunde. Kuko wavuze ngo iki se? Kuko nabuze ati se nimba nanduye sida nkaba mbivuga nabihishe, no ku bantu barwaye sida bakabihisha bibamariye. Ase komenya ko purizi koko urayifite, ubundi se twabibwirwa n'iki? Njye ndayifite, ndenywemo fime mu ndebe. Nta kanyanga mu mutara ndakakuroga. Niko mukozi wima, ngo hari igihe iki? Hari igihe isi kujugunya ahantu. Kumbe. Kumbe ikakujugunya mu biganza by'Imana. Kugira ngo amasezerano y'ibyo wavuganye n'Imana bizasohora. None se wowe n'iryo torero mufite iki? Dufite ahantu abantu bakwigaho udahari. Reka reka, nta hantu mwanyigaho n'ahari, buri gihe cyose mba mpari. Hari abantu bakwizeho udahari. Ende mumenye uwo muntu ni Gasongo, ubundi si yanyizeho ryari? Hari iminsi yakwizeho udahari. Ko hari abantu bari kutwigaho. Hari abantu bari kutwigaho rata. Ariko nibahumure, wazindukiye imbere y'Imana. Mukozi wima, reka tubashwaze. Yo! Ariko ko mbona bafite umuvuduko udasanzwe. Nibashake bagende gakeya, aho waje birarenze. Hanyuma ubu dufite iki? Dufite abantu usinzira gato bagatega amatwi. Umwana agakora iki? Mwana akarota, akaza akababwira, akagira ngo ni bene se. None ubwo urumva ugiye gukora iki? Ndumva ngiye kuvuga Imana, bigacaho byagaciro. Oh, yivuge, nanjye ndagushyigikiye kata patisitimini. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. So murakoze kuba murangije kureba iyi challenge. Rero ikintu nagira ngo mbabwire, nagira ngo mugende, dore nafunguye channel, nagira ngo mugende kuri iyi channel mukande subscribe. Ni David Challenge, n'aka gasitika kariho ubona ko guseka. Mugende mume subscribe rwose, nanjye ndabakunda, murakoze.